Twongeye kubasuhuza abakunzi ba X-Motion Comedy TV. Nk'uko bisanzwe rero, twongera gushimira abakoze subscribe kuri YouTube channel X-Motion Comedy TV. Ngewe basuhuza ni Rikizo. Uri imbere nk'uko duherukana mu kiganiro cy'ubushize, arongera twibwira, ariko murabyibuka ntabwo ari ubwa mbere aje hano. Reka muhe umwanya atwibwire. Okay, murakoze. Ni Fofo ugarutse. Mu kiganiro cya mbere nari nabibwiye. Tugiye kubana mu kiganiro cya kabiri. Fofo, nk'uko ubushize twakoranye ikiganiro, ariko hari bimwe wagiye uduhisha, ariko turagira ngo uyu munsi tubigarukeho. Reba inshuti abadukurikira, hari ibyo batubajije, ari byo ngiye nanjye ngiye kugarukaho. Bari wanze kutubwira imyaka yawe. Ese koko ufite imyaka ingana? Gusa abakunzi bacu bagumye gukomenta ku myaka. Barashaka kumenya nyine uwo mukinnyi babona, wasanga harimo n'abakwishimiye, n'abashaka kugira ibindi bakubaza, ariko bagahera ku myaka kugira ngo bumve niba koko ukiri muri ya myaka ya teenage cyangwa 20 age. Muri 20 age. Ingahe nyine, itubwire. 20 nyine. 20 age, okay. Hanyuma turakubona mu myenda y'umweru, agashinya wagafunze, nubwo kameramani atari kugeza hasi ngo turebe uko byifashe, ariko turabona waberewe. Okay, ni mu buzima busanzwe n'iki ukunda kwambara ukumva ko koko uberewe? Ikijyanye n'ibara cyangwa se imyenda rusange? Runaka, imyenda rusange. Nkunda kwambara amakanzu, niyo nambara nkumva ni sawa. Okay, hanyuma se ni iki mu buzima bwawe, ni iki kintu, ni iki cyakubaye kumva kiragukomerekeje cyane? Njyewe Mana we, ikintu cyambaye nkumva kirankomerekeje cyane cyane, nubwo cyabaye ndi umwana, ariko cyakoze ku ndiba y'umutima, ni ukubura umubyeyi wanjye. Sorry, ihangane. Hanyuma se wigeze ujya mu rukundo? Urukundo narugiyemo. Narugiyemo. Umukunzi wawe n'iki kintu ashobora kugukora ntubashe kumubabarira? Umbeshya. Ubuse ntabwo wamubeshya? Oya. Ubuse umubeshya akavumbura ko wamubeshya, ntabwo wamusaba imbabazi? Ntabwo njya mubeshya, ngerageza kumubwiza ukuri gushoboka. Sha, aho ngaho uratubeshya. Nta muntu utabeshye, yenda ushobora kubikora ukabimuhisha, ariko abivumbuye nawe ashobora kutakubabarira. Nyine urumva abivumbuye yakwanga cyangwa se akagutera icyizere, wenda icyizere yaba yaragufitiye si cyo yakomeza kukugirira, ariko njyewe ngerageza kumubwiza ukuri. Kuki se wumva ko utamubeshya? Nyine ntabwo mubeshya, bashobora kumbeshya simbimenye, ariko njyewe ntabwo. Ubwo ni ukuvuga ko nawe bikubaye ukamubeshya, ntabwo wakwirirwa umusaba imbabazi. Ushobora kumusaba imbabazi cyangwa ntuzimusabe bitewe n'icyo yagufatiyemo. Nk'ikihe? Kumuca inyuma bya hato na hato, so hari ikindi. Ubwo se bikubayeho ntabwo musaba imbabazi? Kumutendeka. Bikubayeho ntabwo musaba imbabazi? Ushobora kumusaba imbabazi akaziguha cyangwa ntaziguhe. Buriya abantu bagira imitima itandukanye. Okay, turabona imirimbo mu gatuza. Izo ni zahabu cyangwa ni izindi design z'abasitari? Izi ngizi ni zahabu. Shabaza, burya umaze kuba icyamamare. Niyo mpamvu ntabwo nkigenda njyenyine. Noneho usigaye ufite n'abapapa. Mfite abapapa tugendana bagomba guporoteje umutekano wanjye. Kugira ngo nyine burya akazi. Okay, hanyuma dukomeze. Harya buriya umaze gukina filime zingahe? Filime maze gukina ni nyinshi. Mu kiganiro cya mbere nari nababwiye, nazibabwiye, ariko Zigera muri 15 nimba atari 18. Okay, hanyuma muri X Motion niho watangiriye gukina filimi cyari n'ahandi wigeze uzikina? Byimbitse nazikiniye muri X-Motion, ariko no ku ishuri narazikinaga. Urumva ko ntabwo zajyaga hanze, ariko muri X-Motion twose tuzishyira hanze. Kuba ku ishuri zaheraga mu bitebo, ntabwo zajyaga hanze. Hanyuma muri X Motion ni ukuba batumye uzishyira uzitara hanze. Okay. Hanyuma se ubu muri X Motion hari umushahara ukorera cyangwa ntabwo muratangira guhembwa? Ya, muri X-Motion ntabwo umushahara turatangira kuwukorera, ubu ngubu ntabwo turatangira guhembwa. Muracya business nibwo igitangira? Ya. Ah. Okay. Hanyuma se nk'umuntu wifuza kuza gukina muri X Motion, amarembo arafunguye cyangwa mwamaze kugira arafunze, ntabwo mwakira buri wese? Ya, umuntu wifuza kuza muri X-Motion ntabwo amarembo afunze, ahubwo amarembo arafunguye ku muntu wese wifuza kuza gukina, gufatanya natwe. Ni iki mugendera iyo mujya kwakira abakinnyi? Ah, ikintu tugenderaho kuba ufite wowe wenyine, kuba wifitiye icyizere no kuba wiyumvamo ko uzi gukina. Ikindi buriya discipline nicyo kintu cya mbere kiba kigize umuntu ufite discipline, ufite n'ubushake, ntabwo twakubuza kwinjira muri X-Motion, turakwakira ugakomezanya natwe. Ese X Motion imaze igihe kingana iki ikora? Ah, X-Motion imaze umwaka. Umwaka. Imaze gushyira hanze video zingahe? Si 25. 25. Izo wagaragayemo ni zingahe muri izo 25? Nagaragayemo zigera muri 16, 18 gutyo, ntabwo mba mbyibuka kubera ko ari nyinshi. Ah, ubwo se kuba utazibuka ntabwo ari uko ari nyinshi, ahubwo ni uko utabyitayeho? Oya, buriya hari kubyitaho se nyine, ntabwo ari uko ntabyitaho, ahubwo ni nyinshi nyine tu. Okay. Ah, harya buriya ni iyihe comedy wakinnye kumva urayikunze? Comedy nakinnye nkumva ndayikunze. Ah, hari iyo twatangiriyeho yitwa ngo Ikiranda, yibagiwe, ariko ni umutipe twakinanaga, yari afite igi, noneho undi mugenzi we nyine ararimwa amwatsa, aravuga ko igi ridasangirwa nyine, ahita arimwambura ararirya, arangije aramuniga aza kunsaba amazi. Nkubwiye ko yaguyemo ibibati nta kibazo, nkubwiye ati nkongerwe ubonye ibyo munyumvira nawe, kandi aya mbere yayanyweye, ariko aya kabiri ngo mbonye ibyo muha. Okay, niyo ngiyo yagusekeje. Hanyuma izindi se N'izindi niyo mwatangiriye iyo ngiyo? Ya, iri muri filime za mbere twatangiriyeho. Yitwa ngo iki? Ntabwo nibuka amazina. Aho si yo nabonye kuri YouTube channel yitwa iyo isari yasumbye iseseme? Oh, wow, urakoze kunyibutsa. Yitwa Isari yasumbye iseseme, kubera mba hari igihe mba nzitiranya, ariko ni Isari yasumbye iseseme. Urakoze kunyibutsa. Okay. Ya. Ndabashimiye mwebwe mwese mukurikiye ibiganiro nyura kuri X Motion TV. Ah, iyi ni X Motion TV. Hanyuma rero tukaba tubashimira kuba mwadukurikiye, tubibutsa ndetse no gukora subscribe ku batarayikora, tubibutsa yuko subscribe ikorwa rimwe gusa. Hanyuma kumaze kuyikora, icyakurikizaho ni ugusharinga muri group arimo, ndetse no ku ma status ya WhatsApp ukajya uyishyiraho. Hanyuma Fofo, Oui. tugeze ku musozo w'ikiganiro, ni iki wabwira abakurikira ibiganiro binyura kuri X Motion TV? Ya, ikintu nababwira mbere na mbere, ndashimira abakoze subscribe n'abasharinze muri bagenzi babo kugira ngo badushyigikire. Abo ngabo ndabashimiye. Ikintu nababwira rero, bakomeze badukurikire, natwe tugere aho twifuza kugera. Okay. Nabibutsa yuko subscribe ariyo nkunga ikomeye baduha. Subscribe niyo nkunga ikomeye cyane cyane cyane, ariko no kureba, baduhe views, subscribe, zaba bakoze cyane. Okay, sawa, wakoze kuza. Murakoze.